Yego, ega twari tunakumburanye rwose. Ubu ngubu navuyeyo, yego rwose nasanze bameze neza rwose, nta kibazo. Na ka gakobwa rwose nasanze karakuze, ni gakuru cyane. Ngo wa musore wawe ntiyagerayo akajya kuvuga ijambo. Icyo mfite hasi ko ari ikibwa, ni igicucu, nta bwenge habe na bukeya. Yampaye data, ariko iki cyane ni icyaye. Vayo hano, vayo hano. Pompaje hariya. Egera hasi ntukamvune njya kugukubita. Oh, wanditse babarira we. Barakubwiye ngo nzakwiyicira. Ubu ndeba nk'iki gikombe. Uretse babarira we. Babarira we. Umva nzakwica. Babarira. Uretse babarira we. Iki. Ziranyishe papa, ziranyishe. Ryama hasi. Mbabarira no kuri kwimana. Iki cyane ni icyahera. Babarira. Nzanakwereka sha. Uranyishe urandiye ubu. Salama man. Oh mese. Ah yoga. Mfite akabazo man. Bimeze bite se mwana yani? Hari papayi mani mu rugo yamereye nabi yankubise imibyimba akora hano. Yewe yo kofi. Nari mugire inama man. Satera igiti cyiza. Mugire inama. Yankubise kuva mupfa gasuzuguro kawe narakubwiye. Ntago musuzugura men. Sultani njoro ubwo ngubwo. Oya nahakumanywa ihangu. Ako se ubona bave mu mwimisi utabasuzuguye, ureba ubukare baba bafite butabasuzuguye ubundi kwereka gusa. Kagira inkuru mwapfuye. Mani nagiye urumva mwenye umuntu abagenda nko muniga gutya ngiye agakombe ngasanga mu nzira karanega nari nanaguye mani arangije arankubita umva none narababwiye mugire inama ariko inama ya kigabo. Ubundi umubyeyi agukubita nkande yarakubyaye kandi nawe afite aho yavukiye. Icyo mbona rero genda umunsi umwe uzagende yagiye gutembera uhita ukinga ahita aza nawe ukinga inzu, noneho naza uhita umubwira ngo jya aho wavukiye nanjye ndabona bambyariye. Uwo ni umuti tu uhita ubi nyamara ngiye numva bagakwiye ahubwo guca bugufi imbere y'ababyeyi. Oya papayi hari abamubyaye urumva nanjye yarambyaye ngomba kujya mu rugo rw'abambyaye nagasubira hehe aho bamubyaye wararwubatse. Ah boga muzifashe. Umva mani nkubwire. Uzagaheza yora kangende mani. Nigashake kazarire. Nagiye ndagasa. Nareba Imana. Nagiye pe. Niko bimeze. Ngiye gukinga azakingura hanga hazanye mu buyobozi. Kanze ndahita ngendayo. Mukingure sha, mukingure. Ko badakingura hano niko. Ndase si wanjye nkingura sha. Iwawe. Hakiki cyane umaze kubyimba sha. Umva. Kingura, kingura hano ni wanjye. Subiraho bakubyaye nanjye nagiye aho mwambyariye. Mujye munyumvira ibyana by'iki gihe. Hako sha wakinguye. Genda genda ihute. Kingura ariko. Genda. Reka nza ariko aho ngufatira ndakubagira ibisiga. Genda.